mwari muzi ko muzanzimye ariko byaranze ya ngo abantu bavuye hanze nago bafatika ntabwo tuba dufatika kuko nubundi wafata ese twavuye Musanze n'amaguru tugera hano I Kigali tunasubirayo icyo gihe cyagiye tugenda kubikamyo by'amakara abera bazadufana nimutadufana ntabwo tuzabinkinga urumva the benagira amashyari n'ikidodo sene pa Sky2 Sky2 niki Sky2 kandi Sky2 umuntu bita Sky nakazi kanyu ntukajye neza utwo tubeba ndi gushaka gupropose Miss Grace ndamukunda ndabizi Miss Grace arimo ndeba amenye ko ndi crush we akenshi niyo ndyamye ndamurota ngiye gusohora indirimbo na Bruce Melodie mugiye kubibona simwa indirimbo 3 indirimbo John igiye gusohoka turi kumwe na Bruce Melodie nimwumva yasohotse hazashya nubundi Fubura sana na mama Fubura sana na ye Fubura sana na mama Fubura sana na ye Bashiki banje boso Imishanana bayitegure Fubura sana na mama Fubura sana na ye Fubura sana na mama Fubura sana naje bakuru bawe bose babwire imishanana bayitegure Fubura sana na mama Fubura sana naye Fubura sana na mama Fubura sana na bakuru bawe bose babwire imishanana bayitegure Fubura sana na mama Fubura sana naye Fubura sana na mama Fubura sana naye bakuru banje bose babwire udukote badutegure Fubura sana na mama Fubura sana na Fubura sana na mama Fubura sana na ye Fubura sana na mama Fubura sana na Hello my people, what up my people, this is BigTown TV one more time. Icyo ugomba gukora nuko gonga stamp kuri subscribe maze ugonge stamp indi kuri inzogera hariya ku ruhande maze gahunda zose. You can ask me back T what is going on. Everything is good man. I go by the name back T and this is BigTown TV. Yes, nagarutse kandi nonje nagarutse ariko mu kugaruka kwanje uyu munsi nahuye na za mpanga ebyiri abasore babiri b'impanga babandi bafite amajwi bazi kuririmba ariko mperuka bari kumbwira ngo bagiye gushaka umugore umwe mperuka bari kumbwira ngo sinzi ibiki n'ibiki ariko mperuka ndi kubyumva kandi ngo bafashe za rutema kirere ngaba hano Super Twins. Gwara ni fresh cyane man. Amakuru ya ni fresh cyane. Byose ni pia. That's what's up man. Cool fresh cyane. Umujyaruguru se bara. Ubu turi kuzamuka ni fresh cyane. Neza cyane. Ko mu Tanzania ibirayi. Musare. Sinabipakije imodoka se yaranazanye. Urabifata ntawonye. Ko turabakire mu majyaruguru mu musimo bizi turabakire. Ngo indege zarabamenyereye none. Sizi dutinya. Byaje gucamo. Story ndende byaje gucamo man. Byaje kumba byarahindutse koko. Bana wazenguruka ukareba cameraman niko kazike akareba ibintu byarahindutse byarahindutse uzi ko ari byo byarahindutse OC versus OG New York one amen PK babarira ariko babarira Canada mwana wagiye mu ndege kubera umuziki ntabwo bisaba kwamamara men mwari muzi ko muzanzimye ariko byaranze ntabwo bagabanye wahariya man bagabanye wahariya sasa za brand zanyu bimeze gute meruka mwari mufite brand ari imyambarire mwambaraga ama t-shirt yanyu arya yari yanditswe gute
Yeah, hari handi so I love Musanze City, yeah. Yeah, super twins. Yeah. Yeah, ngo abantu bavuye hanze nago bafatika. Ntabwo tuba dufatika kuko nubundi wafata isi. ikofi bayaremye Always big, you know. Yeah. Ese byaje gucyamo gute meruka cyagihe mwigeze no kuza n'amaguru muvuye Musanze? Gusa se twavuye Musanze n'amaguru tugera hano Kigali. Tunasubirayo icyo gihe cyagiye tugenda ku bikamyo by'amakara ntubyibuka tumanuka tugira Nyirangarama abantu bose ati the twins how can help so aba diaspora benshi barababaye batacingwaho niyo nkuru baravuga ati why aba bahungu baba bafite impano imeze gutya batakomeza noneho bakazazamura impano yabo bakazafatana urutema kirere bakagenda. Nibwo igihugu cyakomeje kutugirira icyizere twinjira mu by'imico nubwo uragenda umenya inkuru nyinshi hari ibintu byinshi bigenda bituvugwaho hari ibintu byinshi nyine nawe ujya ubona amakuru kuri platform ibinyamakuru byinshi byo mu Rwanda byatwanditseho n'ibyo mu mahanga hari ibinyamakuru byo muri Nigeria ya South Africa byagiye bitwandikaho bitokinga yuko turi very superstar talented with more modern and vibe music. So byose twagiye tubigeraho. Sasa mwarangije kwiga university sibyo? Yego twarayisoje utumeze neza ewana ndo muri licencié urumva ushima Imana cyane kandi nabandi bazabirangiza ntimwihebe abatarabisoza dom ugire gutya. No super twins amazina yanyu biracyancanga kugeza n'ubu ngubu. Secondo ninde na primo ninde? Yeah uyu ni primo uyu ni sego yeah. None abana bavuki Musanze iyo batemye ikirere gatoya umenye ko n'imivugire irahinduka ngo ihinduye men tugomba kugenda duhindura imibereho y'imibereho ihindutse n'ubuzima burahinduka so na voice may be change ariko mwarangije Kongereza man no kwanga makano ka Kongereza ikibazo nuko mwarangije university ariko nta Cyongereza muzi ngo nta Cyongereza try to speak. Can we do the whole interview in English? Even as you wish. Even what? We are ready, no problem. You're ready? Yeah. We are ready. Yeah. Okay. Can you tell me about yourself in English? Yeah, my name is Ngebila Lemi Olivier. I come from a short village in Musanze, nearby. One of talent boy from that city, from the only one rich family. I'm ready to tell you that I'm biggest one talent musician, which from a creator. With me that we create more things that you never know about Afro-Nimba music. That's the new style. We come in the country. Yeah, we try all the best to do everything that will be up. That's why we fire, bang, everything. You go to get another hit. That right now, wait, and it's coming soon. Thank you. Njeni ndangiza university nago navuga gutyo. Reka tumve hano. Tell me the story. Tell me the story about your girlfriend. The first time you went to con her, to vibe her. How was it? To vibe with your girlfriend? I haven't seen a girlfriend. Okay. Tell me the story. How if you see a girl and you love her, you plan to do everything, even the marriage and conning and everything. Tell me in English. Hold on, okay. Let's go now. No problem. Njendi Aminia, no problem. Let's do it now. Oh yeah, ndakibaza mu Cyongereza. Njenda bikora. Byakunamiye. Reka mukore none. Oya back to when turaziranye. Ntabwo bisobanukiye. Wize hahandi amakuru mashya muri ukora kuri amakuru mashya muri kubona hano nuko back atazi Cyongereza ariko sorry. Hano BigTown ngiye kwaguka ngiye kuza nk'umunyamakuru none siko byamunaniye. Mbaza basi mu Cyongereza. What is your name? I don't know that. Okay. That. Me don't know that. Oh, let's do this. Kwanza nje hagati ndabaje hagati. Man, nari ngukumbuye me.
we love you so much. Thank you for your all support you did before our hustle. Not before. Yeah, before our hustle. Biterwa naho wizi wanje. Oh yeah, ahubwo murimo kuvuga cya kintu cyo muri Canada. Yeah man. Biterwa n'ishuri wiga ariko no muri Canada biterwa n'icyo ari kuvuga. So turagushimiye cyane. Tell me, how did you go to Canada? Yeah. Uko na it's a long way. Buri muntu wese kuko No, in English, my brother. Uko umuntu wese yageze muri Canada. Buri muntu wese No. Buri muntu wese uko yageze muri Canada. Buri muntu wese uko yageze muri Canada. No. Urumva? Buri muntu wese yageze muri Canada azi ukuntu yagiye. Urumva? We. In English. What else? Mu Cyongereza kiki? Icyongereza naragihaze nje kwiga Ikinyarwanda abandi wasanze muri Canada mu Cyongereza. Yo my people from Canada, I love you so much. There Quebec, my people, love you so much. Sha, I wish you to meet there another day next to as you wish. Murabizi ko munyemera cyane. Murabizi ko nahatwitse. Simubizi microphone abajyanariya. Nagiraga you know, but icyo kintu murabizi. We. Abera bazadufana nimutadufana ntabwo tuzabinginga urumva. Icyambere hari ibintu mutamenye. Mwamenye ko twasohoye video. Niko. Mwamenye ko twasohoye video. Twasohoye video ya mbere mu Rwanda. Niyo mpamvu twaje mu Rwanda duhamagawe n'amareba agiye atandukanye kugira ngo dukomeze kubyigaho. So turacyatereza ku marebo menshi urabizi na bacteria ishyari ry'abanyarwanda urabizi amashyari mutandogesha sha urumva noneho twase indirimbo yitwa ndagerageza niyo video ya mbere mu Rwanda nziza umuntu utarayireba ni ndagerageza unageze no kuri YouTube ariko nawe uragize niyo video ya mbere mu Rwanda ni nziza cyane nibyo oya niyo ya mbere none se Melodie ntiyakoze nkayo Melodie azaniye sibyo na babanoza bawe guhangana none na Melodie nahangana mu ruko ndi mu bifi binini umuntu wambutse igihugu agiye kuririmba moshelami ariko disi we uraga ngo bigende tese microphone reka mbafati amfete twebwe ntabwo ari bya bindi by'abanyarwanda urumva dukora international music. I say kujya hanze ni byiza cyane. Mwamenye no kwambara reba agashati. Tunabiza ariko. Tunabiza ngo nuko nta mafaranga twa dufite. Oya. Twe nuko nta mafaranga twa dufite. Twe tukuyamamaza brand. Already nta muntu utabizi. Abantu bahungu bateye imbere rwose. Nta muntu utabizi. Nta muntu utabizi. Mpanga zateye imbere. Oya, nta muntu utabizi. Nta muntu utabizi ko dutwika n'ukuri kw'Imana. Square do to God do. Isheke. Reka mbafati. The bene gira amashyari n'iki do. Hari umuntu urabibona nibi. We. Empty. Maze kudufana bera baradufana man. Nge twabazanaga ibintu mutazi n'ibyari byo man. It's mini creator, music creator bita Afronimba. Nje nindangiza university nzajya mvuga Icyongereza cyiza. Icyongereza twe tuvuga. Nje ndasubira mu ishuri. Wowe wize no mu bigo bikomeye. Man, back to turarwana. Wize muri Nuza muri Green Hills. Wize Kigali International Academy. International School. International. Ako man nje nize muri Zado. Nje nize muri Zado ariko nta kibazo man ndiho urumva narangije kaminuza umwana ushima Imana nubwo nagiye niga nabi kubera ubuzima bubi ariko ndiho man. Nageze nge nambutse igihugu kubera kuririmba kubera injyana yanjye bita Afronimba ubu ndi producer nkaba umuhanzi nka mucuranzi wa gitari nka biki niki narabibabwiye mureka amashyari man muri kamera murakunda bite yagize isoni oya na soni ako ndagushimira wowe umva mugume hano byibura ndagushimira kuva twagera mu Rwanda thank you so much you are the best man ever uri umuntu wadufashije ibyo wakoze byatumye ubu tugera hanze niyo mpamvu dufite umunwa man cyo kuvuga nariye man tugende buhoro kugira ngo n'abariya bagomba gusobanukirwa nuneza amashyari y'abanyarwanda ko je suis la diaspora intouchable uyu ngo ni Sky 2 ce n'est pas Sky 2 niki
Skytu ni diaspora intouchable. intouchable mean that. Reka ngufatire This micro. what? Diaspora ne nukuri kuntinza. Ne urukuntinza. Skytu sura mikro. Skytu ni wahe? Ni wahe? Diaspora intouchable. Pardon monsieur. Mais est-ce que tu peux manger? Mashaka kwigana Mbabari. Skytu Skytu uzababwire ko kari diaspora touchable. Mais je suis diaspora intouchable, monsieur. Azatwumva iki si yatubaza iki? Kare wabaza diaspora iki? Bura narabwiye ngo tuzaza tuje. Iyi ni muzike turi gukora. Mwabyanga mwabyemera. Mwanze kudufana ubu miliyoni yandi kuyabara urumva. Ngaza na afronimba bamwe bakaza ngo mwe. Ntirata. Mabye. Ngaho reka ikibazo kimwe ku buzima bwawe kuko uyu munsi no. Easy. Ese byaje gucyamo gute nje ndashaka kumenya ku itangiriro kugeza umunsi wa mbere mufata indege mujya hanze. Byagenze gute? Reka tukubwire twagira ngo twikite. Sehe byaje kugenda gute byaje gucyamo gute? Microphone ndayibafata. Ndayibafata. Hari tanga nshagutanga. Nimba mutari bumbwire ukuntu mwaje kujya hanze na microphone ndebo bahe. Ndahita nsoza n'ikiganiro. Murakoze cyane gukurikirana Super Twins. Interview yarangiye. Murakoze kudukurikira hano kuri BigTown TV niyo ya mbere mu Rwanda. Wabihakana do ndazamuye dododo namanitse. Yakiye mu diaspora wa mbere turutse muri Canada urumva usa neza. Abandi ba diaspora bari he? Reka ndagufatira microphone. Reka nkwere ukuntu uwabakatiye ayo matike yo kujya hanze yarabahemukiye. Yarakoze ariko mva naranezerewe mando. Ubwo reka nge manze mfukame. Shimira Imana. Urumva niyo mavamu inamba mfite man. Urumva? Mwari muraho. Mbabarira. Mbabarira mwari. Okay, so easy. Ese mwanyoye ibici mwaba. Reka nkubwiye nye twe twagiye diaspora. Byatangiye ryari mwagiye ryari? Twaraje turakubwiye tugiye kujya hanze uramanza watigiza uratitiza nk'umuhanuzi bipfubusa ariko mu by'ukuri twagiye kubera muzike yacu ubwo twe tugiye muri festival y'umuco ariko by'umwihariko icyo bita unique twe abenshi twararimbaga kera bakavuga ngo wiki kandi turikuzi injyana yacu bita afronimba ni injyana yacu irimo ikinimba na afrobeat ikitwa afronimba. Ikinimba cyo ntago ari icyo muri Afrika. Nuvuga ngo ni afro. Afro isobanura iki? Mu Rwanda harimo injyana nyinshi zitandukanye. Nuvuga ngo nuvuga ngo umvikanishe kari injyana ituruka muri Afrika ariko mu gace ka Afrika afronimba. Nuvuga ngo nuvuga ngo icyo bita time. Basaba cameraman wako bamfitiye. Ire mudemaza kugukatira. Cameraman bafite ishyari sha. Banemo diyama. No narababwiye icyo gihe urabyibuka tuyikubwira tuza kugusezera. Ngira ngo icyo gihe wanarishimye cyane ariko twagihanze kubera festival yuko twa dufite unique. Ibyo bishenetse bigura ari Nyabugogo cyatanu. Mbabari cyatanu Nyabugogo. Man izarya Imana ni miliyoni. Mva shango ni miliyoni nyewe. Man umva man. Iki ugikubita mu mazi. Umva ikiro ukumva ikiro. Si ibyuma se. Ugikubita mu mazi. Ni diyama man. Ibyo byose ntabwo ari kimwe. Dore reka dukomeze mvuge story yacu kujya USA uganga USA tukana mwaje mu bihugu bingahe? Canada Belgique ngo indege nayigize nk'ikisi man taxi Nyabugogo from there bwari bwa mbere dore ka nkubwire rero naho ubuzima bwacu bwari hasi byo ariko buno turi hejuru naye ndo gufasha abandi bana naye ngiye gufasha nabandi ndashima Imana ko yatugejejeyo ntago ari uko twari turi beza cyane kurusha abandi gusa n'umugisha. Ninde wabajyanye? Twe ni connection twabonye turaplayinga dutanga beat zacu icyo bita timing n'undi bitandukanye kinyemera ni ngo wavuga kinyemera uko wavuga afrobeat n'izindi njyana zose ariko twaje ku expose ibintu byacu babyumvishe ko n'ubundi mu Rwanda bakunda ibintu bigezweho ngabira bya bado ni sawa bado ni sawa si sawa Yire cameraman atwereke anyereka
gushyira amafura abafite cameraman afite Ishyari afite Ishyari cyakoze cameraman do ndakuremera nituva hano ndakuremera ndababwiye muhite mugenda kuri Super Twins ndakuremera muzike kuri channel yacu muhite mukora subscribe mundemere ndamuremera mumuhereze nge ntago nakerekana ibintu ati ngo ukwiburyo nigutanga ukwimoso ntikukabimenye hasi reka twicare twicare man hasi man oya twicare reba uyu mwenda wa miliyoni ushize hasi miliyoni ushize hasi reka mbafate microphone fata boss mwari muraho murakomeye ariko mwanyoye ibiki uyu munsi kweri bano bahungu neza ariko ndakeka amashari y'abanyafurika hano umufate mu mana hano nabashoboye ubu kubaganya n'uburagabanuka ariko mu guhagarara ariko buriya sha narababwiye izarya Imana ndabwiza okay noneho diri icamo tujyayo uko twagiyeyo ni cyo gihugu mwatangiye twahereye Belgique tujya USA tujya Canada tujya Canada ako iby'umwihariko tugende buhoro igihugu cya mbere mwagiyemo ni ikihe twagiye Belgique tujya USA no easy umva oya ntabwo mbaho microphone tugende buhoro mugeze umva hafi mwagiye Belgium vuga Belgium biterwa Belgium mwatangiriye Belgium twatangiye Belgium buhoro microphone ndayibafatira mugeze Belgium byagenze gute ya urebye abantu barishimye cyane kubera muzike twakoze mukundana arampamagaye zana tumwite kuri video call ubundi ntagikwe Shelly biswi my baby I love you baby mana yanjye I'm with Mr. Bhakti. What? How are you? Thank you, Lord. Cheers. Mukupe dukomeze tuganire. Statue. Igisyo, yabitegetsyo. Mana yanjye. Okay, Belgium byagenze. Mana yanjye. Nuko umuzungu. Mana yanjye. Reka ngikeye batuye mana yanjye. Ntabwo nabishobora. Ikinyarwanda narakibagiwe. Ikinyarwanda narakibagiwe gute? Ikinyarwanda narakibagiwe. Belgium byagenze gute? Twaratwitse kandi abazungu kabisa nahise mbona ko mu Rwanda baracyafite ikibazo cy'imyumvire ariko abanyarwanda talent zo mu Rwanda ziri hejuru cyane kandi dufite abahanzi benshi b'abahanga icyo nakibonye kuko hari umwana twari kumwe icyo gihe witwa Davidson n'abandi benshi icyo gihe bamwita Davidson ninde se nguyo n'umwana waha mu Rwanda ushoboye niwe wabajyanyeyo no twari kumwe muri application ndavuga ngo amwita David Nyatanyi mu mazina ye bwite nkuko nanjye nitwa Juru yakitwa Gajo narabwiye ngo gakondo izadutunga mwanga kubyemera ibyo twabakoreye byose yari kugira ngo tubereke ko muziki nyarwanda yagera kure kandi daciye mu tangazamakuru nkuko mutazi kinyezira ndirimbo zacu ariko mushatse mwazikina Hello, Minister. Mvasha. Sorry, we talk after this interview. See you, brother. Minister bari kumamagara haje gushya. Bana ndagupepe. Ariko yes. Mana yanjye. Icyubahiro nicyo wamana. Ubuko. No Davidson tujya stage man nabonye abazungu bazamutse hejuru. Mumaze kugera? No yagiyeho yari amarushanwa mwoya ibisobanuro amarushanwa it's a mini festival werekana ibyawe abantu bakabivibing ariko man nabonye vibe iri hejuru cyane natekerezaga umuntu ukuntu abazungu bakunze ibintu byacu ndavuga ati wow that's what called music ikintu cyo nakwita umuziki aho ni hehe Belgique
niho hehese muhe city uzagenda ubabaze ntago mwigeze muhamenya ndahazi ariko amateka uzandike kuri Google Google andikamo Super Twin buri kuri ntuzo yacu kwanza kuri IG yacu twa Super Twins official. none nta kintu kibi nko kujya ahantu umuntu akaza kubaza ngo wagiye hehe ukavuga tu ni Belgium ihe quartier nta kintu kibi nko ntago ndi umukera rugendo nagengeye kuririmba uhe mugi nuhe mugi uburetse ngira ikintu mubaza twe ntago turaba traveler nge nayo ndi umumizisiye buriya nta CV yo hanze mwamufite jya kuri Instagram yacu ntacyo no ikindi kintu ugomba kumenya ikindi kintu genda kuri Instagram yacu urabona stage zose unadufollowing hariya ni ya Belgium byagenze gute mwa performance neza kweli n'ukuri kw'Imana ugenda urebe n'ukuri kw'Imana nibwo nemeye ko umuziki nyarwanda man hari abana benshi mwashize inyuma mu gikoni mufata abana bo ku Nyundo bazi kuririmba baririmba gakondo neza dukora ikintu cyiza tuzamura injyana yacu hanze irakunzwe ariko ntabwo igera kuko muradupfukirana men ariko ndakurahiye ngewe natangiye uwo mwuga umwana wo ku Nyundo wese anyandikire 0788166714 nge nzamuhereza ibyo nshoboye urumva nzakora ibyo nshoboye n'abari amahirwe ye agere hari hakurya acuruze muzike ye biga kuririmba gusa biga ntago bafata mu mutwe ndabizi ariko reka mbasubiriremo 0788 bashamba barira wewe uranyishyura se kwamamaza nimero ariko mukore na subscribe kuri BigTown sibyo Ishyari ndarizi okay zivuge basi okay 0788 shaka kandi gatike ko kujya 715 ngo ngwici 710 ndazishira mu nugira ikibazo ndanapininga urapininga ndati ikintu nshaka rata ntabwo nshaka umuntu uza kunkinisha ngewe ndi single without searching I'm a bad man. Cyo bita badass. After performance yari byagenze gute? Harahiye bakajya tubwira ati Bakti turamukunda tuzatugeza mu Rwanda ati twabonye yarahinduye na channel yakoragaho ati yagiye no kuri BigTown ati naho tuzakomeza tumukurikire iri baragukunda Bakti umve kukunzwe na yega zajya kora none ntago ari injuga abandi bahanzi mwahuriye kuri stage ni bande harimo nabo nkabo abo ngabo ni bande harimo abantu benshi bagiye batandukanye ako unique ari atari more superstar but ari more creative urumva ntabwo nakubwira hari uwo bita Stanga wo muri Nigeria urumva naba upcoming ariko urumva nyine hari abapeti benshi bo muri Kongo hari uwo bita Inosaki wo muri Kongo n'abapeti benshi kwagiye duhurirayo so ariko ikintu nababwira nuko umuziki nyarwanda ukeneye ibintu byinshi ariko nibitazara mukabikozwe umuziki nyarwanda uzagira mu 2040 ukiri hasi yindi muziki yose yo muri Afrika niyo mpamvu tugomba gufatanya tukateriza umugozi umwe kuko nta kintu cyakozwe nkurikije ibyo nabonye ahandi hantu so none Belgique murangije performance byagenze gute nyuma ya performance noneho twa turi muri twagomba guhita tujya kuryama kuko twa dufite urugendo mu gitondo dukomeza USA ubwo bukeye tufata urundi rugendo ko yari imisi isa nkaho yegeranye cyane bigoranye kubona igihe cyo kwinjoyinga ariko Canada niho twatinze ko yaraho hanyuma dusabagaye ko so iyo festival yahise ikomereza muri Canada ni yari touring yabara abantu baje sasa mwagiye muri festival tour yaje gute it's like a tour festival tour festival yego yari festival ariko nyine microphone indekereva barira uri mu biki Bakti arimo kunyambura microphone uburetse mbakirano rero ikintu cya mbere mugomba kumenya ubuzima bwanjye ndiho ku bwanjye naravutse nkuko nawe wavutse uzankunde nta muntu ukundwa na bose dore abo wanze ukuntu bateye imbere nkunda rero bigishoboka ahubwo icyambere niba bishoboka kunda babandi bari hafi yawe uyu munsi kuko nge sinkiri hafi yawe
beautiful. Je suis diaspora intouchable. Mais intouchable yo muireke ifite nyirayo Skype kandi Skype umuntu bita ske nakazi kanyu ntukajya neza utwo tubeba no kwegerayo ntago ari ibyo kugira abo bana bose hari wananze kuri YouTube yarakara amapusi yazira nimbiba reba igihe twatangiriye game bro wibuke bira bintu wazanye wibuke urugendo twatangiriye ndabizi wenda uvugisha ukura atazaga n'undi uyemera ngo hari watanze bakte gukora plaque zirenze mu Rwanda niyo umuntu wabizanye nta nubwo mwana je wakore n'umuti kugira ngo mubone ibintu yambere mwese urumva niyo plaque ya mbere yakozwe urumva Belgium nago akuyemo akagirlfriend kakazungu nyamuhamagaye nangize ngo muramusangira oya afituwe ubu ngubu ndi singo sha ukuntu araburije oya twasanze birasido Natasha no muzungu yego mvasha urabesha uzabibona ejo bundi ubukwe bugiye kuba ndabiza amashyari yanyu muguramfuhi ni ibintu bisanzwe ufite Natasha ufite I'm single. You are single. Ariko ndi gusaba Imana nanjye vuba nzaba no wanje. Miss Grace so wangu. Ariko ndi gushaka gupropose Miss Grace. Miss wacu sha. Ndamukunda. Yoga uzwa niki kumukunda. Ngo aragororotse. Naramubonye mungu. Cross umva I'm crush baby. So naravuze ati sha waretse narira bagti nubibona utabana undi mwana Miss Grace urabona ko uyu mwana arababaje aragukunda ntago mwamusangira hoya njye urabizi ko nifite Natasha urabizi rwose ntago nkunda birabura rwose sibyo nje nkunda birabura shishwe n'ukana Natasha rikeza Kanatasha nakazungu ariko ntago nagaku we yaramukunze niyo mpamvu twese tuvuga ati noneho burya gukunda bibaho reka buri wese ajya kunda uko ashaka icyo gihe mwari Belgium mwari mufite room imwe ariko mwasangiyaga room twebwe no buri wese afite Belgium ariko room imwe no buri wese afite room ye amva kandi utangiye kutubeshyera aho yanjye ndashaka kubaza inkuru dore ahantu irangiriye mwabavandimwe ngende diaspora Abanyarwanda ndagerageza kubikwereka ariko wowe ntubibone mbese amaso yawe ntabibona cyangwa se no kwirengagiza mama ohoho birambabaza bikandisha umutima ni Super Twin juru ryagaje twarababwiye ngo tuzaba abastar kudufana okay from wait mufite speed ebana mufite umuvuduko twindi twigendere umva wait tuba twihuta umva none from Belgium Canada byaje kugenda byagenze neza gutyo byagiye bigenda uko twabikubwiye ntabwo ndamenye ibihugu mwanyu mwabari ndatuma batwiroge umva bataturogesha amakere abanze ya Rwanda ndayazi mubanze mubinsobanurire kwanza amakere abanze ya Rwanda ndayazi nubwo murambwiraga project mufite muri iminsi murimo kweho wait yaje gukomereza he urugendo rwacu n'undi rwaje gutangira mu 2016 nibwo twatangiye music biri official umva hano urimo konsubiza none ngiye twageze muri twavuye Belgium tugiye Canada urimo Canada byagenze neza cyangwa ushaka gusubira handi wambaraga urugabire yari mu ruhengeri oya manu uzahande gusubira inyuma oya uzahandinde undinde n'amashyari zaninda amashyari y'abantu urabizi zaturinda abantu badusubizira mu byaro gusa nyine ntago nabura gushimira nkawe wabimfashijemo turabasuje mwese rero uzi ko yamfashije peace ndi hano kugira ngo mubibone murabizi gengo yanjye K1 n'abandi bajama benshi urugendo rwakure mwagiyeyo ni kuva mu ruhengeri mugakubita Cyangugu mugakubita ku Gisenyi mukagaruka i Kigali nta nubwo muri akandagira nunuze Kanombe ameze gute Kanombe hasa neza neza ntabwo nategeka Kanombe man hariyo ku kibuga cy'indege hasa gute
ntabwo asa neza no sura ryango mu ndege se yameze gute reka manizani telefone tumwereka amafoto munyereke amafoto muzane amafoto jama yanze kubyemera reba musangira na telefone oya no iyi telefone y'akazi cyangwa turamaze cyatwamaze mbese turayisangira turayisangira ubabaye natugurire katari umugore babaye azangurira umushuti wanyu ameze gute de Maxime sha uramujama ntago nshaka kumuvugaho kubera iki aka ntabwo ndi ready yo kuvuga kuri uriya muntu kuko ubu ngubu ndi muri my career natanga icyo bita solo kuvuga kuri solo ngenda kubwira ko ndi umusitari wabyanga wabyemera career solo ku kibuga cy'indege bakiti zakuga uzi ko barageze bare gira gutya umva batyokoze umuti ako man bakti impamvu ubona mba nje nishimye gutya nuko icyo twakoranye cyagize umusaruro mbwira n'abandi upcoming n'abandi bafite impano zishoboka nyereka basi kakagore kakazungu kugira uretse gato manze mvuge kugira ngo hari abantu benshi bajya babona bino tuba dukora bakagira ngo ni kugira ngo dukore entertaining ku bantu bose sibyo ni entertainment uziko byaje gucamo abazungu bubawe Natasha uretse gato nubwo ndisinga ariko Miss Grace nyine iyo nkuru ariko ndabizi Miss Grace arimo ndeba amenye ko ndi crush we akenshi niyo ndyamye ndamurota turi kumwe sha haturimbo twose wambaye nka Michael Jackson akagofero ko hejuru ngubitse twa dance twa Michael you know me I'm K izina ryanjye ni Primo Rwanda juru rya gaju Super Twins akadanse ndi mutabara uzakabona mutsinzi uzakabona uturukiyo uzakabona kadense uzakabona Musenge ntago navukiye kwa ngiye gusonda indirimbo na Bruce Melodie mugiye kubibona simwa indirimbo 3 mu ndirimbo 3 zose mwabo ngonde Bruce Melodie nose ntago bizi gahunda hari mwakoranye indirimbo ntago bishoboka morabe Bruce Melodie izi umuntu nk'abandi sumuntu nk'abandi ariko ntago mwakora nje manje mfite amafaranga ni vire Canada urumva ndi diaspora intouchable mwamwishe ngaye ntago nabivuga namwishyura se twishakazi namanisha akazi twishakazi kandi gusa umenye ko irandirimbo tugiye kuyisohora hari iri hari igiye gusohoka mu yitegure ko agiye gushya ntago murahura na Melodie tudahura turi mu bitangaza man utumye mvuga amabanga man ntago bishoboka amashyari y'abantu turi mu bitangaza muzike man ntago bishoboka yehe man mugiye kubibona muri zirandirimbo 3 Gion kwa usigaye umenesha amabanga tangiye gutuma umuntu amena amabanga kandi bakti nicyo dupfa ni hatari n'amabanga y'akazi dore watumye nkubwira ukuntu twakundaga umukobwa umwe none dore tangiye gutuma tuvuga ibintu ukuntu Melodie irandirimbo yacu Gion igiye gusohoka mbabarira nimwumva ngo Gion yasohotse ntabari nimubibone muzabone mu judging sibyo twe ntago twiyemera man mujye kuri YouTube channel yacu muzike niko kazi dukora kandi turagakunda men rekana uyu munsi mwakoze kavuyo cyane nje kamba katire noneho dore back to kuna saneza we oya man ntugende tutagutembereje ino nzu yacu ngo manzuri bahantu ducumbitse iki byose yaje gucamo mwaza tugakomeza tubereka ahantu ducumbitse cameraman kugira ngo mugende mubona ubuzima tu reka tubaherekeze basi tunareba turabashimira cyane murakoze cyane murabona ahantu dusiye ducumbitse abazashaka kudusura ya turacyariho turacyashima abafana bacu iraje na Bruce Melodie vuba Bruce Melodie more bang yeah fire man bumble cuts yeah ese nakaririmbo k'icyongereza mufite vuba fata hagiye gushya egera hano tumve yeah ngo yeah mwese reka manze niruganize want to fika she taught me Dure abanyarwanda ndabakunda do
indirimbo John igiye gusohoka turi kumwe na Bruce Melodie nimwumva yasohotse hazashya n'ubundi ngo you told me niko kantu konyine numvishe mu cyongereza nabaye ngo ni indirimbo ivuga ni indirimbo ivuga ni indirimbo ivuga pado fota vaya ni indirimbo ivuga buretse gato Vasco k'icyongereza ntago shaka ibisobanuro ngenda shaka kumva gusa ibisobanuro ndi twita twikuje no not you ririmba mwari muraho hari ikintu kiye mutamenye indirimbo yacu na Bruce Melodie igiye gusohoka mugende mukore subscribe kuri channel yacu Super Twins official nako Super Twins music Super Twins official kuri Instagram mwagenda mutubona so mu bamblo kata twe turatwika muzagenda mutubona mu biganiro byinshi na Bakti mwakoze cyane uyu munsi turi kumwe ciao pok mwase mibuke mukore subscribe kuri BigTown TV mutibagiwe no gushimira umusazi neza yatugiriye mbere yuko tuviye mu byaro MC thank you so much ku interview iri bombo cut form abafana banje mwese murabizi ko ntwika nyine murabizi nyine ko ndi beautiful undi ninjye mujene wa mbere mwiza gutya mureka amashyari tugiye kubatwika you told me no wabishe bandi she told me Zivuye murakoze cyane Super Twins turi kumwe kuri BigTown TV until next time ciao